Ndi umusirikare, navukiye kurinda igihugu cyanjye no gusigasira amahoro mu gihugu cyambyaye. Umuryango, umugore ari we rukundo rwanjye, nizo nshingano zatumye ndahira gukomeza kurinda igihugu cyanjye. Ngomba gusiga ibi byose nkunda nkerekeza ku rugamba. Iyo ntekereje icyahungabanya igihugu cyanjye, mfata umwanzuro nkajya ku rugamba, byaba na ngombwa nkamena amaraso kubw'igihugu cyambyaye. Run. Basore banjye, murabizi neza ko dusigaje ibyumweru 2 tukagenda. Njyewe ubu ndumva mfite amashyushyu. Ahubwo se ukuntu nzahura na chérie wanjye. Uriya mugore wawe. Njyewe mba nabuze n'ibyo mvuga tu. Ibaze ko banekereza uburyo wampamagaye umunsi umwe twari dukoze ubukwe, n'ubu mufite icyumba cyane. Ibaze umunsi ninjiye mu nzu, yewe kawe. Cyakora nanjye nubwo ntaramuzana ntabwo nzamubabarira. Reka reka reka. Njye Ase wowe nzasiga ushaka muteye. gutaha se? Ushaka gutaha wowe? Umugore nawe umushiya, uri ushaka gutaha? Njye ndashaka gutaha kubera ko numva afite umushiya, ariko hari ibyigisha nkorera byiza. Nanjye uyu muriro nzawukumbura tu, njyewe umuriro nzawukumbura. Ubundi igihugu cyanjye twakaye. Ishyamba ni iryacu, ariko twaremewe mu ishyamba, niyo mpamvu tugomba kuzarivamo. Cyokoze. Basore banjye, mureke dukorere igihugu cyacu, murumva? Mwite ku miryango yanyu mwe. Basabye akaba dushaka kuguma, ubundi aha ni iwacu. Ubundi ngiye mu rugo mba ngiye kubasura, hano ni iwanjye njyewe. Icyumweru kimwe tugataha mu rugo. Filime z'ubwenge z'inyarwanda, z'ubwenge, tugiye kujya tuzibaha ku gihe. Dutangira yitwa Gatunga Village. Bimeze bite? Filime y'umwaka y'ibihe byose. Hamagara abantu muziranye ubabwire ngo filime yagezeho kuri ya YouTube channel. Huh! Filime imaze igihe iri gucururizwa ahandi hantu, ikorera agaceri hi mu buryo mpuzamahanga. Hey! Rock Entertainment Presents ubu tuyizanye no kuri YouTube channel kugira ngo murye ubuzima tunyuzamo, tubatemo utuntu tw'udufilime tw'ubwenge nk'utu. Dutangiriye ahantu mu ishyamba. Ndagira ngo mve amagambo, dutange du du du. Mugabo, dutangiranye do. When you talk about soldier, Ati iyo uvuze abasirikare, every soldier thinks about buri musirikare wese ahita atekereza uyu. Wumvisha ayo magambo? Ariko ati uyu mugabo, iyo uvuze abasirikare, n'abasirikare bose bahita bitekerereza uyu. Nka kuriya mu gihugu iyo uvuze ngo abasobanuzi, abasobanuzi nabo bahita bitekerereza Rocky. Do rabe do. When you talk about soldier, Ati iyo uvuze abasirikare, every soldier thinks about buri musirikare atekereza we. Put aside the death. Iby'urupfu bishyire ku ruhande. Only thing he fears Ikintu cyonyine n'umugabo atinya ntabwo ari urupfu, missing the target. ahubwo we atinya ngo guhusha igipimo. Nicyo kintu atinya. Ntabwo atinya kuba yajya ku rugamba bakamwica, ahubwo we ngo yitinyira kuba yarasa nka haduye akamuhusha. This killing machine. Uyu mugabo ni imashini yo kwica yatojwe. Mwana muto, umusirikare do. Captain Monster. Bamwita Captain Monster. And to be someone when others Uyu mugabo niwe leta ihamagara iyo abandi basirikare bananiwe, abandi bananiwe. He's trained to kill, Uyu mugabo yatojwe kwica, but born to rescue. ariko nanone yanatojwe kuba yashyira ubuzima bwe mu kangaratete kugira ngo atabare ubuzima bw'abandi bantu cyangwa se bw'abayobozi cyangwa bw'igihugu mu gihe yaba atabaje. Out of the job he loves. Ndetse ibyo ni bimwe mu bigize akazi akunda, kuba yakwemera gutanga ubuzima bwe kugira ngo apfire igihugu cyangwa se apfira nk'umuntu akwiye kuba ari kurinda. Well trained in Cuba, Uyu mugabo yatorejwe muri Cuba, niwe yakoreye ikosi, Russia, akorera ikosi mu Burusiya, Egypt and China. mu Misiri ndetse n'Ubushinwa. Hose leta yagiye imwohereza yo gukorera ikosi. Hey! Babe Monster. Kapiteni ni King Plat, nako director ni Platinum. Front line is his Uyu mugabo ngo hahandi abandi basirikare batinya cyangwa se ku murongo w'imbere, niho hantu we yumva ari nko mu kibuga akiniramo. Him to turn impossible Uyu mugabo yatojwe possible. gufata ibidashoboka akabigira ibishoboka. Huh. Max Ryan, Fembreezy nibo ba DOP. Yeah. To mwana byuka, kora umwitozo. Mfite umwitozo akora wongera ngo n'akamubona, ariko Captain Monster. Huh. Washoyemo amafaranga ni uwo muri kubona. To utuntu tw'utumanyeri bari kwitoza hano. Umusore ukoze ikosi mu Misiri, mu Bushinwa, muri Cuba, akora ikosi muri Russia, aho hose yakozeyo nta kintu ngo atinye. Iyo uvuze ngo abasirikare bitekerereza uyu, baba bumva ariwe musirikare ngo urenze. Yeah. Hey! Ndetse ngo niwe igihugu gihamagara aho abandi bananiwe. Ni muntu ki to? The man who tested the Uyu mugabo niwe muntu wahanganye na Sekibi, ndetse yabaye ikuzimu, ahangana n'ukuzimu, arangije arongera aragaruka. Muri make ni nko kubwira ngo uyu mugabo yanyuze muri byinshi ku rugamba, birenze kuba waca ikuzimu. Monster. Hey! Filime bayise ngo iki? Wrath of Soldier. Isangwa he ubu noneho? Iri gusangwa kuri ya YouTube channel yanyu. Iyi filime uyirebye utarakoze subscribe, ushobora gushiduka RIB iguhamagaye ikanabiguhanira. Hey! Hano tuvuye hakurya ari uri gukubitwa pfunsi. Hey! Igipfunsi ari uri gukubitwa, bimeze bite? Gukubita yabize icyo wari wakubita umuntu nawe ukaruha. Hari uri gukubitwa, ninde? Rebe filime. Yeah. Aza hano mukubita urukiza akayuyuzo indyankwi. Rebe filime witonze. Kanda hano, baba bari mu kazi, bamenya haduye ateye aturuka he. Bari hano hari icyabacanze. Urabe babona warning mu mashini yabo, babona premier minisitiri w'igihugu yashimuswe, videwo ye. Hey! Tangira kubona video ya prime minister w'igihugu yashimuswe. Hey! Ku ruhande arakanda arebe. What happened? Man, bigenze bite? One is trying. Hari umuntu uri kugerageza kuduhakinga twinjirire You have been. turebe ibintu ashaka. Someone tried to. Hari umuntu uri kugerageza kutwinjirira, rebe. Fanda bitekerezaho. Please, show. Umva, nyereke ibyo bintu bashaka kutwinjiranamo ngo batwereke barebe. Babonye video ya prime minister, premier minisitiri w'igihugu yashimuswe, katurore yakubititse amaraso. Iyo video yahise yoherezwa. Premier minisitiri yafashwe, abagizi ba nabi bamushimuse bafite ibyo bari gusaba. Hey! Bafite ibyo bari gusaba. Aba bahise babona ko ari ibibazo. Swasa, Prime Minister. Ati ngende premier minisitiri w'igihugu, umve. I was kidnapped. Nashimuswe. Iti. Ati bano bantu banshimuse bari gusaba ko murekura abagizi ba nabi bagenzi babo Sente. kugira ngo nanjye bandekure. Ikindi, mfunganywe n'abandi bantu benshi banshimutanye nabo b'inzirakarengane. It's good. Ukoze neza, prime minister. Turabamushimuse. Done. Harimo amaninja bafite utuyuyuzo, yarakaye. Ho! Telefone, premier minisitiri, ubutumwa butatu. General, Yego general, hamagaye. Already I have two agents. Wabibonye ko mfite aba agent banyu babiri ndetse na premier ministre. Don't do Ntimugerageze stupidity. gukora ikintu cy'ubugoryi. Gukora ikintu cy'ubugoryi, premier ministre ndamwica. Yeah. Cause the rest are innocent. Things to Ntimugerageze gukora ikintu cy'ubugoryi ngo muje kumutabara, ndamwica. Murekure gang yacu mwashimuse ibyihebe. Mr. General. Huh. Ako kanya telefone hano yarasonnye, afande arahamagaye. Niduhamagaye wa musirikare, wa musirikare, madamu avayo. Who is calling? Huh. Chérie, ninde uri kuguhamagara? Uyu ni fiancé we, bari gupanga ibintu by'ubukwe. Uyu yarebye abona handitsemo afandi, handitsemo afandi. Fata za telefone zawe zihora ziguhamagara z'akazi. Huh. Kibona ari afande ahita abyuka. Hello? Alo. So, Yes sir. time to go on your work. Nicyo gihe ngo ujye mu kazi. No, sir. Nyakubahwa, ntabwo byashoboka ubu nona. Getting ready. Mfite ubukwe ndi gutegura njyewe. You already know that Umva, was an event. urabizi ko ntaguhamagara atari ibintu by'ingenzi. Ndabizi ko wari ufite ubukwe, ariko iby'ubukwe bubiretse, birihutirwa. Umugabo yari ari mu myiteguro y'ubukwe. Yeah. Sawa. That was a very important. Koko nimba byihutirwa, uwo muntu bashimuse ari ingenzi cyane, ndaje. Helps my last mission. Ndaje none, ariko niyo misiyo ya nyuma ngiye gukora, ubundi manze nikorera ubukwe. Hey! Umwana yahise ashyiramo toni. Iyo igihugu kiguhamagaye, uko byamera kose uritaba. Shimutiye mu gihugu cya Zamburi, urabona, ariko muri Zamburi aho bamushimutiye. Iyi filime yakiniwe mu bihugu byinshi, ntabwo yakiniwe mu Rwanda gusa. Ibyo byo mwicare mubizi. Hey! Katurori, muri Zamburi niho bamushimuse bamutwara. Umusirikare ngeze hano we, ubundi imyenda hari n'ukuntu imubangamira. Imana yamwambitse umubiri, abashaka kumurika ngo agatuza avayo. Niyo filime yo bucece mu gace yatatse aho abandi bantu ngo bananiwe, niwe muntu woherezwayo. Rebe gezaho amabanda ari bucece mu gace hakuno ino do hari abaje hano, baje mu kabari. Umukobwa ari kumwe n'aba ku bitano, ariko nta kintu numvishije kavayo. Mwawubonye se? Fate hano, basore banjye. Rimwe, punch do hasi, punch. Gipfunsi, cya gipfunsi gitera kanseri, kitakwishita urwara kanseri. Rebe avayo musore. Filime nayibazaniye, komeza imbere yo vayo bipfunsi pfunsi afande. We haven't. Umva, twinjiriwe, binjiriwe. Bimeze bite ngo binjiriwe? Ugeze hano arare minisita bahamukuye kare bakimenya ko binjiriwe. Bino byaba ni ibihanga byahise birigita biciyeho. Umwana arinjira, bamutumye. Rebe filime yashize icyumweru, bimeze bite? Tuvuye yaratwigarukire mu gihugu indani. Uriya we yagiye kuri misiyo, barakwereka hakuno hari abasohokeye mu kabari. Umugabo yagiye mu rugamba, gusa umugore yasigaye ari kumwe n'abashuti be. Imyiteguro y'ubukwe bayigeze kure. Bimeze bite? Dore hakuno hari abaje hano, baje mu kabari. Umukobwa ari kumwe n'abashuti be, bari gutegura, bari mu myiteguro y'ubukwe, baje kunywamo, bapanga ibintu by'ubukwe. Umugabo ari ku rugamba, amaze iminsi yaragiye ku rugamba. Hey, buriya hari abantu baba bari ku rugamba kugira ngo mwe mube mumeze neza. Umuseriveri avayo. Ubukwe bwanjye rero mwese ndabakeneye pe, nta muntu ugomba kubura. Of course. Bose arabakeneye. Wait. Bazamube hafi bamufashe. We have to do quick as Umugabo wanjye, kubera akazi kenshi kamutungura buri gihe, niyo umugabo buri gihe ngahora yahamagawe. Katurore ya bakomeje kuyavuga. Kumbe hafi aho muri ako kabari hari amabandi yahinjiye. Rabe abandi do bari. Hey! Umusadoramo, dore za nsoresore z'i Kigali kanze. Yeah. Hari abantu ubona ukabona Yesu Kirisito, hano hantu twasohokeye hasohokera ibirara. Ni ahantu hari amabandi bayasinze, abandi yose ukibona mu abana b'abakobwa bikangamo n'abarara baba bashaka uwo biyenzo, babaribwe, babasinzi gusa. We we we. Baby. Hey! Abakobwa babonye bite? Ntabwo tuzongera gusohokera ahantu haza ibirara gutya, twigendere dushaka kandi dukorera akanama. Bameze nk'aba gusa uyahindukiye biriya byana biriya byana. Stop! Hey! Mama we, ko biriya biri kuba bano bari abakobwa ni beza, tubakurikire. Bari kuvuga ngo bakurikire abakobwa, ntibazi ko abo bakobwa bashaka gukurikira harimo umugore wande wa Captain Most. Captain Most ari he? Urabe dore aho Captain Monster ari kwica abantu, abaca imitwe ku rugamba. Nta byebe bagirana imishyikirano, aza yica n'imifilimi. Hey! Captain Monster vayo umurakari, iyi mashini yatojwe kwica. Captain Monster vayo umurakari, iyi mashini yatojwe kwica. Dore abarara Prime Minister bamuzanye, barara bashyiraho intore leta basélectionné. Sawa sawa, reka muzane ajye kwa muganga, muzane ajye kwa muganga. I'm a soldier, ndi umusirikare. Navukiye kurinda igihugu cyanjye no gusigasira amahoro mu gihugu cyambyaye. Umuryango, umugore ari urukundo rwanjye, nizo nshingano zatumye ndahira gukomeza kurinda igihugu cyanjye. Ngomba gusiga ibi byose nkunda nkerekeza ku rugamba. Iyo ntekereje icyahungabanya igihugu cyanjye, gutwara imbunda nawe ufite ubwenge watoje. Twe twahwereye. Twe twahwereye. I'm a soldier, ndi umusirikare. Navukiye kurinda igihugu cyanjye no gusigasira amahoro mu gihugu cyambyaye. Umuryango, umugore ari urukundo rwanjye, nizo nshingano zatumye ndahira gukomeza kurinda igihugu cyanjye. Ngomba gusiga ibi byose nkunda nkerekeza ku rugamba. Iyo ntekereje icyahungabanya igihugu cyanjye, mfata umwanzuro nkajya ku rugamba. Byaba na ngombwa nkamena amaraso kubw'igihugu cyambyaye. Uramufungira imbere, tugende bana. Basore banjye, murabizi neza ko dusigaje ibyumweru 2 tukagenda. Njyewe ubu ndumva mfite amashyushyu. Ahubwo se ukuntu nzahura na chérie wanjye. Uriya mugore wawe. Njyewe mba nabuze n'ibyo mvuga tu. Ibaze ko banekereza uburyo bampamagaye umunsi umwe twari dukoze ubukwe. N'ubu mufite icyumba cyane. Ibaze umunsi ninjiye mu nzu. Yewe kawe. Cyakora nanjye nubwo ntaramuzana ntabwo nzamubabarira. Kare kare. Ase wowe ushaka gutaha? Ushaka gutaha? Umugore nawe umushiya uri ushaka gutaha. Njye nashaka gutaha kubera ko nubwo afite umushiya ariko hari ibyigisha muri biba byiza. Ntarangiye uyu muriro nzawukura. Uyu muriro nzawukura. Ubundi ishyamba ni iryacu, twaremewe mu ishyamba, niyo mpamvu tugomba kuzarivamo. Ndaje ndaba mbategereje. Dukorere igihugu cyacu. Yes afande. Murumva, mwite ku miryango yanyu, mwite kuri famille yanyu. Uyu muriro nzawukumbura simbabeshye. Aho icyo nzi cyo ahangaha bizaba bimeze neza. Ubundi aha niho twaremewe. Basabye akaba dushaka kuguma, ubundi aha ni iwacu. Ubundi ngiye mu rugo mba ngiye kumusura. Hano ni iwanjye njyewe. Gira hasi nurasa. Ndetse nkarasa umuntu. Nurasa nurasa. Icyumweru kimwe tugataha mu rugo. Kadukubita abantu. Shyire mbona. Baginga mama we, go go. Basirikare bo muri Pakisitani baricaye bariga barize go. Sirikare ba Pakisitani ubwoba bwari bwabishe. Wewe do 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 do. Mama we, kiye kubaga cyambura icyuma sogota aramwakira ahita we bakinga mama we go go. Basirikare bo muri Pakisitani baricaye bariga barize go. Sirikare ba Pakisitani ubwoba bwari bwabishe. Wewe do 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 do. Mama we, kiye kubaga cyambura icyuma sogota aramwakira.